Okay, guys, murabona neza iyi trade, uburyo iyi trade tuyifashe. First of all, twabanje kubona drop, base, rally. Tubona ko yari iyi demand zone yaraza kuba iri strong, ariko ntabwo wahita winjiramo, ntabwo wahita ufata trade. So icyo twakoze rero, twategereje ko trade yacu iza kumanuka muri 50% ya demand yacu. Demand yacu ni uguhera hano. Sorry gato mbere ku buryo twabonye iyi demand zone ni yose. So icyo twakoze, twazanye Fibonacci retracement. Ku muntu uzaza muri group yanjye, ibi byose nzamwigisha kubikoresha neza. Dushizeho Fibonacci, duhera 0 hasi, rimwe ijya hejuru. Turangije tuza gushaka 50%. Murahabona imibare iba yanditse hano kuri Fibonacci 0, iyindi mibare rimwe iri hejuru, mwayibonye rimwe 0.5. rero niho twaje. Urabona ko trade yacu ibaye successful. Dushyiramo, aha niho twaje, sorry, aha niho twaje, dushyira niho twaje dushyira marikeri yacu. Then icyo twakurikijeho, twaje dushushanya box yacu ya level. Ko mwabimenyereye, nkunda gukoresha box, ko mwabonye muri videos y'ubushize, nkunda gukoresha iyi box. Ni level, noneho ndangije markinga ama level yaba ama pullback. Urabona ko iyi level nubwo ita holdings market kubera ko yazamukaga, ariko urabona ko iyi level market ibaye nk'iyi subiramo, iyigezemo irongera azamuka koko in strong. Ngira ngo uri kuyibona ko hano hari fair value gap na hano hari fair value gap. Bivuze ngo iyi fair value gap kubera ko market iri kuzamuka, i holdings market kugira ngo market yacu izamuke. Nuko nguko rero twabashije kubona iyi trade. Mbibutse ko iyi trade wa trading no muri wa trading na forex, byose ni kimwe, tekinike ni zimwe. Ni hano urabona ko n'ubundi ni price action, tekinike ni zimwe. Reka mbereke aka example kamwe kandi dukomeze. Uyu munsi muri session ntabwo ndi mfata ama trade menshi, ariko session z'ejo zo ndakeka ejo nzakora session hafi zose 3 nkazishyira hano kuri YouTube. Session nzakora ejo nzakora ama trade menshi atandukanye. Iyi n'indi broker, nkoresha broker batandukanye. So reka turebe ko tubona indi opportunity hano. Ni indi trade twafashe nini. Trade twayanarije mu minota 15, tuyifatira ku munota umwe. Ubona na hano ukuza ukabona ko market yakoze triple bottom. Hano ni ugutegereza ko kugira ngo taking trade yawe hano ni ugutegereza ko katuzane line, ni ugutegereza ko market irenga iyi neckline. Iki irenga ku bantu bakora forex, ubona ko yaduhaye iyi candlestick iri very strong, itwereka ko market igiye kuzamuka. Take profit ya mbere umuntu yari kuyifatira hano, ariko nahangaha bitewe nuko ubishaka. Mbo twagiye turebe ko twabona indi trade.
turebe ko twabona trade ntoya twafata hano turebe. Nitibura tuzakomeza muri session y'ejo nta kibazo. Hano hari level. First of all katubanza tumaking iyi level turebe price ikiri bukore nihagera. Urabona ko price yazamutse ifite imbaraga, ariko iyi ni level price yacu izamutse hejuru gato ikaduha sinyale twafata trade hano. Urabona ko iyi ni level, nubwo price hano yazamutse ifite imbaraga, ifite imbaraga gutya ishobora ku breaking ino level, ariko opportunity yaducitse amasegonda 30 yarenze. Ariko urabona ko iyi level katwongereho trend line turebe, ushobora gusanga iyi level ikomeye cyane. Okay, ndabona hano tugire gutya, ndabona hano level yacu ari level strong, dufate trade hano nubwo dutinze, ariko turebe. No, ndi gushaka horizontal line. Turebe hano dufite kando nini, ariko yabashije ku breakinga 50% y'iyi kando. Yabashije ku breakinga hano, uko nayibwiye ni retracement ntoya ibaye kugira ngo iyi candlestick ikomeze. Ni ibisanzwe muri trading. Urabona ko iyi level yacu yari iri strong, ariko kwa kundi nababwiye iyi candlestick yazamukanye imbaraga nyinshi. I have to take trade kuko twamajije gukuramo abasellers bari barimo. Market igomba kuzamuka ikaza kuri iyi level, igomba kuzamuka ikaza kuri iyi level ya ruguru, kuko abasellers bose barimo twamaze kubakuramo. Okay, hano murabona ko twayifatiye munsi, ariko hano twanakongera tugafata indi trade. Urabona ko ziriya trade zose zikunze, ariko impamvu nyamukuru nuko iyi trade twayifatiye hano abasellers bose bashizemo. Tugomba kuzamuka tukagera kuri iyi level, wenda dushobora gukora pullback, twikora ko iyi nayo ni level. Ariko urabona iyi kando kubera ko ni kando isaba igira retracement, ishobora gutuma market reversinga. Niyo mpamvu hajeho iyi reverse, ariko ubundi ni nk'ari era kando. Izi candlestick zikunda kuzamo kubera ko ni binary, ariko ubundi abasellers bose bari bavuye mu isoko. Niyo mpamvu hari abanye nafashe amatrade menshi atandukanye. Urabona ko iyi trade nayo ibaye successfully nk'uko uri kubireba hano.
kuri kuzireba hano trade dufashe hano iyi trade yatujijishije kubera ko hano hari level, iyi level ikora pullback ariko tugira ngo igiye kumanuka, ariko hano urabona ko hari momentum, ntabwo aba ari byiza kujya against momentum. Hano naho hari indi level, reka turebe, ubona ko habayeho gap up kuri iyi level. Okay, market yari yagezeho irangije, yari yagezemo irangije igera hejuru iramanuka, iyi nayo ni effective level. So umuntu ushaka kwiga gutradinga ukajya umenya uko market imeze, nashize nimero muri description, wanyandikira, nta kumpamagara, nukunyandikira kuri WhatsApp tukavugana, byaba ngombwa tugatangira kwiga. Urabona ko market igeze kuri level, kumenya ku marking izi level ni ibintu bikomeye cyane. Sawa rero, mwakoze kubana nanjye.